Ujya uduha show, ujya uduha vibe. Yeah. Jamari we, Jamari we. Narambiwe noneho, ubu nataha. Aya masaha ntabwo nayihangana. Nk'ubu ngubu ari he? Si ibi bigore yewe. Nibwo mugabo wa Yewe. isaha igihe utahiye? Nyirakimuza. Saa 6 z'ijoro. Yewe. Ariko ma urushango rw'iki gihe rurananiye pe. Nyirakimuzanye. Rurananiye. Nyirakimuza. Karame mugabo wa. Ariko ntabwo ngishobora kugenda. Izi saha ni sangahe? Oya. Wabaye iki? Madamu. Karame. Ndi kukwitabaza ye. Yewe, wabaye iki? Nirurenze igikombe. Igikombe? Ariko noneho narumiwe pe. Ndafasha. Uje umeze gusa ko wabaye iki? Ewe ewe, madamu we, abagore bazatwica, ariko mwana. Abaki? Abagore muzo muzo muzo, ewe. None wabaye iki ko umeze gutya? Ndarwa ku kibuno. Wewe. Ndarwa ku kibuno. Ari mu kuboko se? Ewe. Mana, ndananiwe pe. Nawe rero. Zamura, zamura. None se wabaye iki ko mbona umuntu umeze nabi? Wamvunaguye. Bande? Mvunaguye. Bande? Zamuka. Bande nyine, bande bakuvuna? Ewe, ngeze amahoro. Watetse ariko? Hmm? Wahashye? Watetse? Wahashye? Gira vuba mbonere. Wahashye iki se yose? Utinze gukingura ngo nirire. Ese biri sangahe? Bigeze sangahe kuko nkawe mu by'ukuri urabona utananiye? Ah, zisa ni saa 1. Ariko noneho. Nge mbabarira. Mubabarire iki? Mbabarira rero. Urugo rwawe rurananiye, rurananiye. Niba ugeze aho kujya utaha saa 6 z'ijoro. Rero nyirakimuzanye, sibyo? Warakinzaniye kugira ngo igaburire gitoshye toto. Hanyuma wakigaburiye se cyangwa wakicishije inzara? Urateka, ibyo kunywa birateretse, fata unywe. Ndanywa iki? Ndanywa amazi y'imvura? Rero nyirakimuzanye, nzamuke mve kwa Konsora ntabwo ku muhanda wabagonze ubwenge. Bande bakugonze? Bande bakugonze? Yambabaje. Ariko urarani, ntabwo wari wasinze? Eh? Ntabwo wari wasinze? Bakugonze ukora iki? Bangonze bari iminsi 3 mu bitaro. Iminsi ingahe? 3. Ariko noneho n'uburyo ubwonko babugonze. Wowe twagiye mu gitondo ukambwira ko umaze iminsi 3, ubwonko babugonze. Oya, bangonze. Ntacyo fayida, kwicara winaka wasinze. Eh? Uwo wabyiteye. Oya. Abagore b'iki gihe, mwana we. Cyo bahicazwa ahangaha. None se? Yewe. Hari umuntu wari unyuye. Ninde se wakucyuye? Nimba musize ku muryango, genda umundebere vuba vuba. Wasanga ari babandi mutangira, ntawamenya. Karibu. Iki kigore kiranyica, ndagasa. Karibu mu nzu. Ndagasa. Uraho neza? Yego. Yego, uraho. Yabaye iki se ko yambwiye ngo bamugonze? Uze guceceka ibyambayeho, uze guceceka ibyambayeho. Yamukubise. Indaya yamukubise? Ntabyo mumufashaho, indaya yamukubise, ariko wihangane. Ibintu numvishe ni ibiki? Ariko. Ibintu numvishe ni ibiki? Ariko mana, arimo ziragwira. Wowe. Ubu ngubu kuko najyaga he? Hora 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 hora, uretse. Nubwo nyine ugize kuntera sida, ni kunywa ikinini cya buri munsi. Ubu kumbi ntaho byaturutse, ikigabo cy'ikiraya. Oya, ntabwo ari indaya. Ni igiki yagiye gusambana nawe? Oya, nta mugabo w'indaya. Oya, ntabwo. Niwe niwe. Ntabwo ndi kubyumva. Oya, nta mugabo w'indaya. Ntabwo Oya. ndi kubyumva. Yagiye kwiyaranja, agenda nta mafaranga. Ahubwo Indaya ziramugurira. Oya, ziramukubita, mukubiswe n'indahuye n'uruva gusenya. Mugabo. Byihangane. Mugabo, ntaho ugeze. Ahubwo Ugeze n'aho gukubitwa. Ahubwo dore. Ahubwo noneho. Do hano inyuma hose ahangaha. Ndababaye noneho, yaba baguciye n'akaguru. Oya. Ndababaye, ndababaye. Ahubwo ni ukumuvuza. Ntabwo muvuza. Bamuhaye imiti mike yo kwa muganga kubera. Ntabwo, nta kintu na kimwe ndi bukore. N'ubu turatorotse ku bitaro. Iyi turatorotse. Ahubwo kanjye gutanga amakuru. Twitwaje ngo bamugonze, ariko Ntabwo nabyirengagiza. Oya, byihanganire. Uyu mugabo nawe ambereye imbwa koko. Oya, ntabwo ndi imbwa. Ese ibyabereye mu kabari wabivuga? Ese ibyo wazize si byo mvuze? Eh? Ibyo wazize si byo mvuze? Ajya. Ese kugira nanjye nze mbeshya mbe umufatanyacyaha nkawe? Oya, jya uba umukirisitu. Cyane. Urakoze gahambirwa. Nako nagize, none se wowe ko wabikoze ko utambwiye? Gusa ndagushimiye. Nacu sinakugejeje mu rugo. Uhageze amahoro. Urakoze, ntuzangarukire mu rugo. Oya, nzarugaruka mu Undi munsi. None nugenda ugahera, njye sinzarutahamo. Ninde se? Wowe. Buriya mu buzima utareba abagore, nagiye yinjira mu kabari, si ukubeshya, nikanze ko mfite nyirakimuzanye mu rugo, ndagenda mba nkubitanye nimba ari nyashi, njya kugitosa biranga, ndatatata ndatatata murabiranga. Ngasha. Ariko byari biryoshye, sibyo? Nubwo natagize natagitosheje, ariko nagikubise pe. Wakubise kuri ka kandi? Ntabwo nkazi. Urakubita, urakubita. Nako madamu arahari atatwumva, tuzabivugira aho ku ruhande, nta Ariko muntu ma utwumva. Ariko mana, urushako ni uru ko niko wakazana ibirere. Ntaho ugeze. Muzanye ibirere se? Ntaho ugeze. Yego. Yewe, ibirere se gusa n'imibyare yabyo. Mbe nyirakimuza. Ubu noneho mubwire guhera izi saha, uyu munota usangahe? Saa 6 z'ijoro na 40. Ntabwo nzongera kubona nawe, sigara amahoro. Yewe nyirakimuza. Warakoze. Igendere, nzagishakira ahandi. Yewe, n'ubundi icyo washatse se niwe wakibonye? Uri kugenda ninagira nk'umurwayi w'ubundi utakibonye. Ihangane. Yewe. Uyu ni umutezi. Yewe, nari mbizi. Ni umutezi. Imana ishimwe ko utawunteye. Ahubwo umfashije wafata hano imbere kugira badakoraho. Adakoraho, ndaje nuko nabivuze ikibanga. Yego. N'ubundi ni jye wamuzanye, ndamuca. Uzashaka umuhoro kuko ntabwo ntagushobora. Dukomeze, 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 Kabarira mfite ku mutima, sinzi umwari wayabuze. Kunze nikinira none bimviriyemo gusa. Baramfasha nibagirwe ubirengeye kuko ndabona gato yaba mbese kubera umwari nakunze. Ninze kukwereka ingeso mwiza byose iki gihe, nyamara abana ku ruhande barakomaga ngatuza, rimwe na rimwe ukasuba ihumura nkapfusha nkabyakira, kuko nta kindi nakora, ntacyo nshoboye gusa amahirwe y'ukundi zaringiye tuzicuza yeah. Reason with me, yeah, fatindikira, okay, yeah, it's okay. Kuko batizeye ko bari bwagomse bushyashya, yeah. Ese basi nakoze iki cyatumye umbabariza umutima? Amarira wandijije waje ukambuzaye, nizeye ko udashidikanya nakuru njye ngufitiye. Please come on, wimbabariza umutima, amarira ye azashira nugaruka. Ese basi watashye umutima bagukunze, Listen forever, yeah. Whatever you say, yeah. One day love, one day chat, one day trust. Nari mvuye bampaye agakoti ndagwanye muri Mika Fashion. Sha, ntabwo uzi ahantu ugeze we, harya ibihungu birabuze yabuze. Ntazi ibintu byicayeho. Ubwo rero reka mbe mpamagare madamu. Ubwo we Matilda we. Karame mugabo wawe. Anda hano sha. Naje. Sha narabivuze bati komera mwa. Ese ubu aka kanya mvuye muri hariya hirya muri Dubayi, nasize ngutega ku buryo nsanze ngeze aho ngaho madamu. Ibyo se nibyo umpamagariye? Utaburancereka ahubwo kuzwebura. Mbura uko nahise sitema. Niba ndetse si jya guteye inda. Tera inda? Neraga amada cyane da. Ariko mperuka yarambwiye ngo ntabwo ubyara ngo ikiremba. Ibyo nabyaraga natangiye kubyara mfite imyaka 8, ngo ntabwo byaraga. Mbura uko nahise sitema. Ngaho ruka. Mwana we, mwana, mbabarira. Ariko mbese buriya Noneho ninde wakuvanye agakotera? Aka gakote kabaga kwa Dangote. Kwande? Kwa Dangote, amakoti meza cyane. Ngo kwande? Dangote. Byo kubisubiramo ntabwo nabishobora pe. Njyewe ndi kukubwira ubwo musatsi ko wakunyereje cyane, aho nta muntu ucaga inyuma sha. Neza siteme. Arabashoyeho. Jesse, Jesse. Hari undi wese. Ariko reka kubaza, uruzuye cyangwa urakazuyaza? Ariko nuzuye nameneka. Ariko madamu, reka nkubwire inkuru yatubayeho turi mu kabari. Mbwira vuba vuba dore ndinanira. Shahu biba ari nijoro tuje kwa Konsore, uri kumva? Tutari twagerayo, ubwo hari akandi gahanda kaberamyeho ku ruhande. Ugiye kumbwira ko wasanzwe bijyanye n'undi mugore. Umva nkubwire, twari turi kumwe n'umuhungu bitaga Rukara rwa Bishingwe. Umuhungu rero ubwo tumanukane, uri kumva? Arega ubu nje nabaye umuntu w'umupatiri, uzi ko ngeraga ntara bagateraga amasanya. Umva. Maze nanjye nuko waje kundera ari nijoro ntabwo nari bukwemere. Ari nijoro ntabwo nakureba. N'inzobe yanje ukagamba ngo wari kumbenga. Inzobe isa nka kaburimbo yo mu muhanda. None se reka nkubwire madamu. Nkumbaza iki? Usibye kwinyuzwanyuzwa hirya no hino, ku manywa ntaho turyamanagara. Reka reka. Nabwo bari nijoro. Ubu se ari Ariko naribagiwe da, nari ngushyize hejuru. Wambwiye ko izaba itari amazi, ukabasha guhaguruka. Oya. Njyewe nanjye nahagurukaga da. Do. Njyewe reka nyikuremo mwereke noneho ko ikora. Reka turebe. Ngaho gira niwemera pompo nkwereke. Kandi ubwana bwawe. Tega ngukorogeze. Impamvu uri kubivuga ni uko uzi ko ari umushyitsi. Nakutoroga. Umpaye. Ubu turi kundeba vazi. Oya. Oya da. Nta kintu kirimo burya cyagiye mu nda gusa. Impamvu uri kubivuga ni uko kanze guhaguruka. Oya, Uri gufata amapantaro gusa kanze guhaguruka. Kugira ngo Ntabwo uzi ko wagira nta n'iyirihora. Ni agapapuro. Wapi? Oya. Oya rata, kubera ko iyi mboro yanje iri muri konji. Yagiye muri Niyo weekend. mpamvu nyine kasinziriye katabyuka aho kuzuza. Abwera karera. Ubwo madamu. Nuko nagushatse ari nako wanshatse ari mu ijoro. Nari nibagiwe. Umva nyine nkubwire. Tureke kwirengagiza iby'inkuru ya Rukara ukuntu yarongoye nyina nijoro. Ariko mwari muri kumwe wamufashije. Umva nyine. Rukara shahu baga. Uri kubivuga nk'umuntu wamufashije. Nyine reka bikubwire nta kibazo nimba. Ngahe makuru yawe. Namufatiye akaguru. Rukara biba ari nijoro. Bagambe ngo bafashe umwana ku ngufu. Turamanuka mu rutoki turi kwirukanka hepfo iyo. Ho birengera. Urabeshya. Kwambuka se ntabwo uhazi. Urabeshya. Umva nyine nkubwire. Uri kugira ngo mbyibagirwe. Wapi ni hariya impande yo ku mikingo. Uri kumva? Tugezeyo noneho uwo Rukara ahita acakira nyina. None se ariko nizeye ko Rukara uri kuvuga ari wowe, unzi ko ari wowe usa n'inzobe? Hari umuntu akajya kwemerera ibikiri kubwira ntikumva aka gatwe kandi nta kuri bato. Ntabwo iki kigabo noneho mbe baguhaye ibiki? Ni uburozi baguhaye, barakuntumye. Utandeba ngo nuko ari gato nagucaniranye, banyitaga biganza bigamije. Wakibeshye se, wakibeshye nkakwemeza. Ariko ajya ngo Nturate ngo nuko muri nagushaka umugeni. Ibeshye wereke. Ubwo ninde utangiye kumenyera? Ibeshye wereke. Ninde utangiye kumenyera? Ni wowe. Njye ntabwo mena ku gahanga. Njyewe mutavuze umwana ntabwo ni njyewe mutavuze umugeni. Nubwo ribu yaza ikagamba ngo igiye kunjana, ngiye kukuritura wowe. Maze ibigabo bitabyara bikajya bikikinakina. Bikinakina. None ushatse kugamba ko gariya majoro tumaraga turi kwivuruguta uba uri kwivurugutana n'imbwa? Wowe utera inda ahubwo si ikibwa kigize ni icyayi. Ajya kuzengutsa ari ku mana umuntu yarananiye. Madamu, icyo uri kuvuga ngo ntabwo umutera inda? Wowe utera inda. Njye nteraga inda? Yego ko mana yanjye. Z'ahantu bazihita zifata. Iyawe ntabwo yamfata pe. Ngo ntabwo yagufata? Iyawe ntabwo yamfata. Ariko reka nkubwire nawe ujye uzi ko nawe mama wawe ejo bundi yaguhamagaye akavuga ati nawe wavutse ku mpuhwe za Puridansi nkabiyoberwa. Njye ndabizi wavutse ku mpuhwe za Puridansi, muje muremera ariko. Ikintu cyawe kumbabaza ni uko wari kuba utabizi, ariko kuba ubizi ni amen. Oya, ase madamu, uzi ko nibagiwe kukwihangana. Abantu bagiye kwiteza inanga muza kwa muganga. Urasebye. Niba nanjye wendaga kuri dansi karakumbutse zirinjira, wowe uza ko bagiye kwiteza inanga ntuzi na sho. Ubwo nyoko nawe aragendaga akirata mu bandi babyeyi ngo yarabyaye, nawe yabyaye nyagasozi gusa. Yewe. Ahubwo ntuzate ku mubyeyi yambyaye, kuko nawe mama yaratemesheje. Mama yaratemeje? Yewe, yaratemesheje. Wakabona kirasi amabuno se gafite, amabere se gahagaze. Ntabwo utakora, ndabizi ko nakwicareye ko atari uwo. Wowe utiyizi. Agasura se mfite? Yewe, niba nanjye ntabwo mfite inzobe imeze nk'iya kaburimbo yo mu muhanda. Ubwo ngubwo urandarije mu bwenge bwawe, uragamba ngo njyewe mbyuka ngo ndyamaga. Uraryamye mbere y'uko ubyuka, uraryamye. Kubona uhagaze nk'icumu bashinze mu muhanda. Ariko ubu ni uri kunyakura. Bya bigore byawe, bya bigore byawe. Ndumva biri kumena umutwe. Twaba nkanguriye umwana. Ariko ubuhe mwana ko wambwiye ko nadateraga inda, ko nanjye niyakira? Ntabwo ijya, ariko hari abandi bazi kuzitera. Ubwo rero reka nkubwire wa mugore we, urumva? Kandi warambwiye ko akahe kagize ntabwo kajya kapfa. Umva nkubwire. Bagiye muri wikendi kwa Konsoli. Umva nkubwire, sibyo? Ndakumva. Njye ntabwo nkundaga kurimanganya no guca hirya no hino. Ahubwo se kuri indi manganya? Umva nkubwire, njyewe ndarahiye guhera uyu munsi ntabwo nzongera gutuma agapiti kanjye gasubira kwa Konsore, kazajya karakuramo kizu. Yeee, warabyibagiwe. Ubwo sinakabyutsa kudakeka n'ukazirika wa mushumi ukakazirika mu ijosi, warangiza ukabyina. Ariko abandi bagore ko bakoraga ku bagabo bawe, wowe wakora? Nakora ikintu kitariho, kuko bajyana agashumi washyizeho k'intuza ka bobo. Ngaho kora amahane. Aho baretse ni amakuramo abaziki atanera iwabo. Ariko se ubundi madamu, ubundi waretse tugana divorce, reka duhane divorce. Urakaze iki? Divorce y'iki n'imitungo ufite? Imitungo nese uri kubyiyemeraho, ntawazanye envelope y'amakariso gusa none. Nta kibazo, wowe nagusanga iki ko nagusanga insengero imwe na boxino byose si byagiye mbikugurira. Natwereke iyo bogisa. Umva nkubwire madamu. Ndakumva. Sibyo? Tutiriwe turanyuza no hirya no hino, sibyo? Ubundi njyewe nkundaga kubwira abantu ko banyitaga. Ucishije make neza noneho. Bazanye amashagaga. Nyine niyo gucisha make, reka mbanze nkubwire. Ako menyo kameze nk'ibinini bya sida wagacura iwanyu. Ari wowe inteye se kubera ujya mu bagore nabuzwa n'iki kuyagira? Kagoramo ibirenge kabwera bwera. Wakireba n'agasura keza yagira ngo ni ikindi kizi cyarajogonyotse. Umutwe umeze neza na vitesse vide. Ariko rata uyu mugore. Uri kuvuga ngo iki? Uyu mugore yarigenderaga ngafite za mabuno ngagendaga nk'abandi byahehe. Kandi nakubwiye ko nakicariye ko atari uwo. Ushaka se utandeba. Akantu njya kugakura iwabo ndi kugateturura ninjya kureba nsanga inzira yabaye nyabagendwa. Ushiba ufite nuko uzi ko utabyara ariko n'ubundi ibirenda biratereta kandi bitarongorwa. N'ubundi ibirenda biratereta kandi bitarongorwa. Ni wowe ushiba ufite. Nanjye narongoye ndushe ndemeye. Wowe wabise nawe nukororeye warwanye n'ubwo uriho. Nyine ariko si ubundi abandi bagore bazungurizaga abagabo babo amabuno we. Wowe uri umugabo urabyara umugabo ntiwabyaye. Hasi ubundi uko nakuzanye ufite amabuno wagashize. Waramaye. Waramaye. Hako narumvishe ngo witangishije ibintu byo kwiga za kurate. Urabishaka? Ushaka gukubita umugabo wawe? You, I am fighting me. You, I am fighting me to. Ariko kunsakuza utanangira umwana. To punish Kunda. To punish Kunda. Yes, nakaga kanza gasigaye nahita makuru. Me. Kaka ariko kwa nahita. Urabyumva ariko. Y'umugore tukumfata agapipi tugoyingi mu buriri. Ahita imashini mu buriri. Don't touch me. Nubwo bukoze ntirukorohera ndajya kugukora. Ndafata igisaha koko nta kintu kivurimo. You going to fata agapipi. Umwana akubwira ko ntari no kukureba. Tugoyingi ishambure tugutsika. Sawa nyine. Genda ngage. Okay. Thank you. Thank you people to go kureba video. Our motion of today was says that guseka are better than konsole to get me. Reka tumushimire. Ujye uduha show, ujye uduha vibe. Jamari we, Jamari we.